меню мучи за мне за Иисус Христо не урути чути зо се зо миси и дикунди роче чинши ни чуча не миже Kumusangangwa nyuhajiranyiza Mbonyu mbuchiza mwiza Ni Yesu Kristo Ni uruti shuti zose zo mwisi Igikundiro cye cyinshi nicyuca nyimije kumusangangwa nyuhagiranyize anyurura mbabaye anyiza makuba Amaganya yanjanyo yanyachira Yaka nginye nyeriteka Nuweji kundiro Ni uruti nshutizo Sezo mngisi Anyurura mbabaye Anyisa makuwa Amaganya yanjanyo yanyachira Yaka nginye nyeriteka Nuweji kundiro Ni uruti nshuti zose zo mwisi Baza Jesus sei yarazi kureye ukongera jejwa ninde wa muwi ibyantwaza gitugu yarabimbatuye ni gihome cyanjye njyamwishamo natirwa na satani ngahanwa n'inshuti yisazana baranyeze mw'ijuru yaka nk'inyenyeriteka Nduweji kundiro Ni uruti nshuti zose zo mwisi Yaka nk'inyenyeri iteka Nduweji kundiro Ni uruti nshuti zose zo mwisi Mbabaye anyiza makuwa Amaganya yanjanyo yanyachira Yaka nk'inyenyeri iteka Nuweji kundiro Ni uruti nshuti zose zo mwisi Anyurura mbabaye Anyiza makuwa Oh my God Thank you Jesus Anyurura mbabaye Anyiza
samakuwa amaganya yanja yo enyachira yakanginyenyeriteka umwami wanje n'uwigikundiro niburuti nshuti zose zo mu isi anyurura mbabaye Yesu anyiza amakuba amaganya yanjye anjyo yanyakira Thank you, Father. Yaka nk'inyenyeri iteka n'uw'igikundiro ni uruti nshuti zose zo mu isi ni uruti nshuti zose zo mu isi ni uruti nshuti zose zo mu isi Umviriza gatoya ntazansiga nk'impfubyi ntazampemukira murambishwa no kwizera gusa ubwa ngutesheje ingabo Nacyungitinya pe ajya ntungisha amanu yo mu ijuru ntazansiga nk'impfubyi hoya nazamemukira murambishwa no kwizera gusa ubwa ngutesheje ingabo ntacyo ngitinya nta nicyo nkibaye kuko umwami imana ngutesheje ingabo ajya ntungisha manu yo mu ijuru ajya ntungisha manu yo mu ijuru ririmbana nanjye Ajya ntungisha manu yo mu ijuru reka twese tubiririmba n'abadukurikiye Ajya ntungisha manu yo mu ijuru bisubiremo Ajya ntungisha manu yo mu ijuru Ajya ntungisha Ajya ntungisha manu yo mu ijuru Umuntu wigeze atunga n'amanu y'Imana akabibona bari ubiririmba wenyine gusa ushobora kuba nkurikiye igihugu uherereyemo cyose ku isi zirikana ko Imana idutungisha amanu rimwe na rimwe hari igihe tujya tubura ibyo twari twiringiye hari igihe tujya tubura ibintu byose bigafunga imiryango yose igahagarara bizinesi zigahomba satani akatubwira ko dupfuye akatubwira ko ibyacu birangiye ariko umuririmbyi yararirimbye ngo mwijuri imbere y'Imana fitu
kwarukundo iyi bintu byose byahagase imiryango ya business yapfuye tubona nta byiringiro dusigaranye abantu bose batubwiye ko batadushaka kandi batadukeneye Uwiteka ngo ajya dutungisha amano yo mu ijuru Imana ishobora gutegeka igikona iri joro uyu mugoroba iki gitundo kikakugemurira mu izina rya Yesu kuko cyoherejwe na Yesu Ajya ntungisha manu yo mu ijuru Ajya ntungisha manu yo mu ijuru Ajya ntungisha manu yo mu ijuru Anyura mbabaye Anyiza makuba Amaganya yanjye ajyoye nyakira Yaka nk'inyenyeri iteka N'uw'igikundiro Ni uruta inshuti zose zo mu isi Anyurura mbabaye Anyiza amakuba Amaganya yanjye ajyoye nyakira Yaka nk'inyenyeri iteka N'uw'igikundiro Ni uruta inshuti zose zo mu isi Ni uruta inshuti zose zo mu isi Reka tubiririmbane twese Ni uruta inshuti zose zo mu isi Niba ari cyo gisubizo cyuzuye umusigaranye bivuge Ni uruta inshuti zose zo mu isi Niwe Ni uruta inshuti zose zo mu isi Ni uruta inshuti zose zo Nisi Amen, amen, amen. Thank you, Jesus.